uzi icyaha M23 iri mu gukora kinakomeye gishobora no kuzayicisha umutwe na ngombwa bakayimanika urakizi ngo haya mahirwe icyaha M23 iri mu gukora gikomeye urakizi icyaha cya mbere ni kugarura umutekano mu burasirazuba icyo ngicyo cyo kiricisha bashobora no kuyimanika bakajya n'indowane bakazamura imitwe bakayimanika muri rompo ya Goma kubera iki barimo barakora ikosa rikomeye cyane ikosa ryo kubuza UNESCO gukora akazi no gukora ubusa no kugira ngo abantu bakomeze biyibire UNESCO yakuzana ibyo ushaka byose kuko ntabwo bayisaka ako n'ubundi iri bugakore M23 ive igende uretse sha ibyo n'undi ruhande ntama ari bugende uretse se gato mutaruka mbabarira mbabarira se ngiriya nama nari nyine reka mbaza nkomeze please s'il vous plaît reka mbaza nkomeze mvuga ibyanjye nawe uzana ibyo byawe ariko ntago ari ibyanjye ndi kuzana iby'inama y'umuryango w'abibumbye wimvangira rero uza kuzana ibyawe uzana iby'inama y'umuryango w'abibumbye uza kubisaba mu gihe cyabyo ubivuge reka mbaza nkora ibyanjye ibyo ndi mu kuvuga ndimo ndakubwira ibyaha M23 ugomba kuzira uwo muryango w'abibumbye rero wananiwe utanga ingengo y'imari ingana kuriya imyaka 30 mutabaruka abana bavutse bazi MONUSCO hariya n'abayivutse ubu ngubu bagiye iwabo bakora MONUSCO abagore yateye inda muri kariya gace abana babo bashobora kuba barasanze base muri za Irigwe za Bangladesh barahara ariko ibyo birego se nabibonye ibyo tubyihurire ibirego byo ntawe batari reka dukomeze please dukomeze icyo ngicyo rero icyaha cyo kusenya inkambi abantu bagasubira mu mirimo yabo bagahinga bakaba productive bakareka kurera amaboko ibyo byane byo uri gucreer rwo oya ndabikubwira ko ibyo bintu izabizira ibyo kwibaza uburyo kugarura amahoro ari icyaha icyo ni icyaha gikomeye amaye nka mwabagabo kandi bari kwiriga guhungabanya umutekano buretse none se mu nama y'umuryango w'MG baravuze ngo none se irawuhungabanya buretse reka ngubwire umutekano ihungabanya nuko MONUSCO idashobora kugenda ngo ikomeze iteze akaduruvayo kugira ngo justify impamvu iri hariya kuri bo umutekano muke kuri MONUSCO reka nakubwiye ko utazongera gusesengura igitekerezo cyanjye nawe ufite icyawe gusesengura iby'abandi ibyo mvuze ni ibyanjye reka nkubwire itonde uze kuzana ibyawe reka tugusesengura oya please ndagusabye kandi ibyo ni ukuvangira umuntu reka mvuge igitekerezo cyanjye mvuga impamvu M23 iri mu gukora ishyano rizatuma bayimanika reka nkomeze mutega amatwi ibyanjye nimbisoza ubwo nabwo murazana ibyawe amahoro ariko se urashaka iki wese uri umuvugizi wa Loni oya ariko ngiye nsoma ibyavugiye mu nama wowe ibintu uri kuvuga ntaho byavuzwe ni ibintu bishyashyuza njyewe ndi umuntu urebera mu bidarubindi binini bidarubindi menyara amafimete oya itonde reka nkubwire ibyo bireke icya kabiri M23 imira kora ikosa rikomeye itazanababarirwa iri kumvisha yuko abakongomani bagomba kwigira bakareka kwirirwa bateza amaboko iryo ni ikosa ikindi kiyongereyeho kuba idafungura ikibuga cya Goma kugira ngo abasahure ubu ndakubwiza ukuri kw'inganda nyinshi igihugu cya muri gifungwa amezi 4 telefone ya iPhone izaba yikubye inshuro 3 sibyo n'ibindi byose kuko bazaba se barimo kwivugisha ngo mu Rwanda ngo twiba mu ya Kongo none bazafungira n'u Rwanda n'ahandi urebe bigenda rero iriya kapitali bafashe niyo mpamvu nahoze nkubwira nti rero ndabonamo kwizaba intandaro ya pressure gusa ahubwo niba yihezemo hagati ewana bararenga bavuga amagambo baragenda barayifata ubu rero ibyaha bakoze nuko bahasekirije ibyaha bakoze nuko turadukambi bari barakereye mu buryo bwa politike kugira ngo Bintuke itabona ibyo avugiraho abantu basubira mu mirima yabo ko hari umutekano nese abantu bagiye mu nkambi ntacyo bahunga ariko ntago basabye kangahe gusubira iwabo bakabarasa bani babisabye bagerageje kangahe gusubira iwabo bigaragambye bakabwira ati hatagira ujyayo bari barafashwe bugwate ariko ubu ngo bari mu rugo bagiye guhinga bagiye gutunganirwa ibyo rero ni icyaha ngaho komeza reka nkubwire narakubwiye twicaye ni Goma bazayifata uramaka giti si ngombwa navuze yuko atari ngombwa kubera impamvu na justify barayifata ingiye kukubwira ibintu nabwo uri bihakane ariko bitinde bitebuke bizaba M23 izava Bukavu ni Goma isubire mu ishyamba ngiye nkubwije ukuri ibyo bintu niba koko umujyo bari mu kubihamo ari wowe ntabwo bizashoboka iragenda ijya ariko mu ishyamba
ubundi ariko ziriya ni inyeshyamba kati na zamba umva nkubwire ntacyo ngushubije ntawe uri buvuge kuko byavugiye mu kanama k'umuryango w'abibumbye banabitoye bose umva se nkubwire ako kanama k'umuryango w'abibumbye wemera ko gafite imbaraga niba hari ikintu kiri useless ntabwo ari useless ntabwo ari African Union it is useless iri useless na African Union mpamvu uvuga ko African Union ishobora kuba kuyifata nk'ari useless kubera iri manipulated by those imperialists bicara hariya muri UN so called UN peace council abo rero imperialist abo ngabo umva rero nkubwire bazatanga itegeko please kuko bamaze kubyemeza mutabaruka bakagenda tuvugiye mu ntago ndi bujye muri argument ariko byavugiye mu nama ya please ibyo ngibyo nta byavugiye mu sakana bisinya reka twumvikane M23 bafite kereka niba ari ikigenge bafite impamvu zabo z'uburenganzira bwabo badakesha Loni ko ntabwo yabahaye babatemaguye iyo security council kano y'amaso baragenda uretse se gatariko bazahabakura nanjye niko mbitekereza uretse se gato mutega amatwi mwumve mwabana mwe ntabwo turabana turashaje muzehe ntabwo turabana nubwo mbere numvise uburanira kuba umusaza nyakubahwa muzehe wowe urabihakana kandi ushaje kandi nzi neza ko ibi nawe uri kubibona ko ibyo urimo kuvuga no reka mbikubwiza ukuri M23 wewe izihimba ibintu ngo bazayirega ibi umva igishoboka ni kimwe reka tugire constructive talk sibyo constructive reka ntago ari ukwemera ibyo uvuga reka turebe ibiri adopted please ibyo ngibyo reka twumvikane ninjye byanditse ndashaka kumbwira imyanzuro yabaye adopted in the same line ya UN yisomere uraza no kurambirwa ntago ndambirwa n'imikeya icyo nkubwira umeze nkaho wowe utazi na UN by the way UN ndayizi tekereza ikiganiro bagize tukagikurikira amasaha ane turi maso tukireba kandi mu rukerera ibintu turi codinga mu bwonko barangiza bakaba bati bibaye adopted kandi ari unanimite abarimo bose barabitoye hanyuma so what birabira ukukizwe ndi hano kugira ngo birebe ikintu cya mbere none se M23 iri bwigomeke ku byemezo by'umuryango w'abibumbye umuryango w'abibumbye iri bubyigomekeho niba bitadefining ubuzima bwabo no kubaho kwabo na existence yabo bazabyigomekaho as simple as that erega kuba bariho ntago ntago umva mutega amatwi kubaho kwa M23 ntago ibikesha Loni kuko byarayinaniye ibikesha bo ubwabo n'amaraso y'abana babo ntago umuntu azicara hariya kubera inyungu afite gusa akicara akavuga ati twebwe mutegetsi iki M23 igihe defining ngibi ibyo bavuga hano baragira bati ibiri adopted strongly condemns so what bamaganye bivuye inyuma strongly condemns bashaka bimanike mu migozi the ongoing offensive and advances of the M23 in North Kivu and South Kivu with the support of Rwanda Defense Forces kuba batazi nibyo barimo they are just gute batabizi kandi n'umuhagarara u Rwanda yaricayemo uyu ibyo bavuga ngo support what decides that bemeje ko the M23 shall immediately iryo jambo isuru maze kumva immediately ni kangahe cease hostilities immediately maze kubyumva kangahe inshuro nyinshi millions of times tega amatwi nyine nta kibazo byumve millions of times ari kubyumva decide bemeje ko that the M23 shall immediately cease hostilities igomba kwitihagarika imirwano withdraw from Goma, Bukavu and all controlled areas ikava muri Goma Bukavu n'ahandi hose yafashe yego ikajya he where is it baribwe ati komeza kirunga hari asabye this is stupidity actually nicyo cyereko ko no this is stupidity ariko abayobozi bari muri nama barababonye I call it stupidity let me tell you stupidity no god nibo ubona umva there is no will kugira ngo bakemure ikibazo kuvuga ngo withdraw why first of all to solve a problem you first have to understand its cause icyabiteye niki umva nibindi komeza calls barahamagarira on the Rwanda Defense Forces to cease support to the M23 guhagarika guha ubufasha M23 and immediately kandi ako kanya withdraw from the DRC territory without preconditions
kuva ku butaka bwa Kongo nta yandi mananiza. Abantu rero barwaye no mu mutwe, let me tell you why. Please reka sobanura icyo kintu. Actually ashobora kuba ihuriro ry'abantu batarezona neza kubera iyema, ariko barababonye bari uretse gato abo ndabaza. Actually reka nkubwire UN ni bande barimo iyo twumve niba batarezona koko batarezona. Hera kubateguye ibyo ngibyo, they are myopically ubwabo birengagiza ibintu bazi. Iyo uvuga gutyo kankubaza ikibazo cy'amatsiko, ariko akwiye kubaza bari ngende gusoma ngende gusoma. Ndashaka nsubize kubyo erega turimo turabwira abantu bacu, sibyo? We are not here to utaza kuva ngo turi kwintoxica abantu, turimo gusoma ibyavuye mu kanama k'umuryango w'abibumbye. Icyo turimo hano twebwe turi abanyarwanda. Kuri iyo ngingo rero kanyivugaho cyane, ntabwo turi byigomeye. Please mon frère, ibyo ngibyo turi ku butaka bw'u Rwanda. Ndashaka nsobanura abanyarwanda banabyumve, ntabwo turi mu bintu bimeze no. Please ndashaka please kuri ingingo banza witonde petit nako vie, sibyo? Banza witonde, itonde kuri ingingo isubiremo kwaza nyumve neza. Umva, calls on the Rwanda Defense Forces to cease support to the M23 and immediately withdraw from DRC territory without preconditions. Icyambere ni kimwe aho bakishe, ntago u Rwanda mbere na mbere rwemera yuko rufite icyo twakwita ubwirinzi, what we call the defensive measure, sibyo? Kandi byaragaragaye aba bantu bahereye kera n'ubisoma. U Rwanda rukwiye kuvanaho defensive mechanism zo kurinda na mbere ibyo bibazo byose. These people ntibashatse kureba impamvu yabyo. Aho Tshisekedi yavugaga ati ndarutera ndakora ibi, bagerageza no gutera ku Rwanda inshuro zirenze imwe. Reka nkomeze. Icya kabiri, u Rwanda kuvuga ngo ruha support M23 rwemera kozi yabo kuko rugirwaho ingaruka n'impunzi, urumva, z'abakongomani zimaze imyaka n'imyaniko hano bavuga ikinyarwanda. Ibyo tugere buretse se gato, ibyo rero kugira ngo bikemure kuvuga hari ya nyuma ivuga ngo buretse ndaje ya nyuma nayo ndayizi. Reka nsubize kuri iki. Icya kabiri aba bantu barimo baragwa mu mutego wa Tshisekedi kubera iki? Ntabwo umuntu wese uvuga ikinyarwanda ari umunyarwanda period. Icya kabiri ndaza kumvisha Tshisekedi nabo babivuze. Oya nibyo gusobanurira. Iyo tufata ikintu turacyaneza twarya mu mizi, turebe ibyavuze. Izo ni point, ibyo ntabwo ari ihame mon frère. Kandi ni umwanzuro w'ibihumbi 2200 ingahe watowe ni ihame rero kuri twebwe. Please ndashaka abantu babyumva. Ni resolution y'ibihumbi 2200. Cut the crap. Hakose kubera banza wumve. Erego kuri kubivuga ko gishira amategeko ntabwo uzayatanga muri UN. Icyo ndashaka mbwira iyo UN, sibyo? Yuko ubwayo yaruzinze focus. Ndashaka mbikubwire. Icyambere ni kimwe, ntabwo ikibazo cyo muri Kongo cyakemuka binyuranyije n'inzira bavuze mu gika cya nyuma, sibyo? Ariko bakivuze buretse se gatoya mu gika cya nyuma includinga ibiganiro by'amahoro mbere y'ibindi byose. Iyo ni precondition ubundi hagati yande nande, hagati ya M23 na leta ya Kinshasa. Ntabwo ari M23 nta iriho, baravuga ngo strongly urge the DRC and Rwanda. Ubwo rero bakishe, ubwo nibakomeza bahobagira please. M23 ntabwo yivuga. Oya, mu gihe hatarimo M23 they are totally wrong. Kandi yo bayiha amategeko yo kuva Goma ni Bukavu nawe yafashe igasubira ishyamba. Ije muri Amerika. Ubwo banayijyana ntabwo bafite territoire muri Arizona, bafite territoire mu Bufaransa, babajyana Nice, babajyana Toulouse, babajyana Anvers. Aho nuhambaze ngewe ndimo gusoma ibyavugiye muri uyu mwanzuro. Ibi ni bikwereka ko icyo bita UN cyabaye ikintu kirango kitakigira n'umumaro. Simple as that. Ngende bishoje rugute niba shaka umva icyo nakubwira. None ndababwiza ko aba bantu batakaje sense. Urumva, ntago bakira abantu wavuga ko understanding ibibazo, baraza kubera inyungu n'ubusambo no kubyimba amatama no gushukura bakavuga ibintu nk'ibi. Wabonye warugarira Ubwongereza muri ya nama icyo yavuze? Ariko se ahagarariye Ubwongereza ntabwo ahagarariye M23. Ariko yari mu nama y'umuryango w'abibumbye, akanama gashinzwe umutekano ku isi kari kahamagajwe na Algeria n'Abafaransa. Abafaransa bateguye umwanzuro barawupropoza. Kari kahamagajwe n'Ubushinwa, kuko mbere hamagajwe na Algeria, yari hamagajwe n'Ubushinwa. Umunyarwanda yari ariyo, nk'u Rwanda rwatunzwe urutoki, Kongo yari irimo nk'abatunze u Rwanda urutoki. Niyo mpamvu wabonaga bariyo hariya. Uri kumva? Umva rero u Rwanda bamuhaye ijambo bati nanditse utu tuntu, ariko ko ntari kumva muvuga FDL.
ubwo se urumva ibyo bavuga babizi. Erega barabikora mu buryo ntekereza yuko ubwabwo bazicuza n'impamvu batakaje umwanya bicara mu bintu bidakemura ikibazo mu mizi. Icyo twavuga ni kimwe hose mvanyemo ikintu iki kimwe gusa, gushyigikira ingamba za Afurika mu gukemura ikibazo cya Kongo period. Ushaka ibindi byose ambabarire mukayenda za kumva Kisekedi ushobora kuba nawe Kisekedi ejo yavuze ndamuguha mu byo nakuyemo yongeye ashimangira ko wisomera iretere mwibahasha. Reka ubanze umwumve, reka uze kubanza kumwumva n'abantu bamwumva. yavuze ahantu habiri, yavugiye mbere y'inteko arongera avugira imbere y'abari abantu babonaga benshi. Nje ndamuguha, aravuga ati nta biganiro na M23 ntibizabaho. hano hari umuntu ukubwira ngo ntukagisome ibyanditswe gusa uzajya ukoresha logique. uwo nawe azajya akoresha logique none atasomye ibyanditse. ariko ibyanditse hari igihe bari imyanzuro nyine kandi ntacyo ugomba kwihinduraho, ugomba kuyitangaza ngo kuko twese turasoma. nta kibazo niba wabisoma ariko hari abandi batabisomye. ni n'imyanzuro ariko kandi hano njye ntanga amakuru, ntago nyahimba rwose. kandi amakuru agomba kuba afite ibimenyetso. Yes. Okay. Hano wari unyunganiye avuga ko muri Kongo hari bloc enye sibyo? Harimo abakongo, abaruba, abangara n'abaswayire. Abaswayire rero n'abangaba abaswayire bafite ikibazo gikomeye. Alright, ngibyo ronguko ariko bishobora guteza ikibazo kitoroshye. Hari ugushikiye yavuze ngo baranezeze ko yazanye isuku mu mujyi. Barayiziza.